ndabaramukije mwese mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo shimye imana inshoboje imbashishije kugira ngo dusangire ikimana yashyize ku mutima reka dutangire dusenga imana data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo nciye bugufi imbere yawe uyu mwanya ngusaba ngo mwami rya jambo washyize muri gi ryo kugaburira ubwoko bwawe ndagusabye mwami ngo uyu mwanya ubane nanjye ndivuga umpa amagambo arisobanura kugira ngo uza kuryumva wese uzaryumva wese rizamuhindukire ubuzima rizamuhindukire mwami ijambo rimubera umucyo kandi rimufatisha ibyemezo byo kukugarukira mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo bana nanjye kandi ubane n'unyumva wese ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze dushima amen rero nshimye imana muri uyu mwanya ku imana ingiri y'ubuntu kugira ngo dusangire ijambo ry'imana tumaze iminsi turi kwiga ku nsanganyamatsiko ivuga ku kugarukira imana uyu munsi hari icyo nifuza kuvuga umwami imana yashyize ku mutima ijambo riravuga umutwe w'uyu munsi w'inyigisho uravuga ngo kugarukira imana kwawe kugarura benshi kugarukira imana kwawe kugarura benshi bishatse kuvuga iki ibyo birasobanura ko iyo umenye ko mu rugendo rwawe rwa Gikristo mu buzima bwawe bwa Gikristo buryo utari wenyine buryo yuko urebwa na benshi buryo yuko uru rwandiko rusomwa na benshi burya yuko hari abantu bagufasheho yuko burya hari abantu bagukunda bakunda ukuntu ugendana n'Imana ubana n'Imana ubaha Imana uvugira Imana ukukorera Imana burya hari abantu benshi bagufasheho niyo mpamvu umwami Imana nange yanyohereje ngo je nawe twiringanize hamwe n'iri jambo Imana yampaye kuko guhagarara deka mvuge uyu mutwe uvuga ngo kugaruka kwawe kugarura benshi bishatse kuvuga ngo kugwa kwawe gusubira inyuma kwawe kugusha benshi gusubiza inyuma benshi guhagarara kwawe kugendana n'Imana kwawe kubaha Imana kwawe bihagarika benshi Imana ihabwe icyubahiro ndifuza ngo kuva uyu munsi mwibutse ko hari abantu bagufasheho Imana ihabwe icyubahiro uyu munsi ndagira ngo mbikwibutse ngo burya hari abantu bagufasheho ni kenshi abantu bibona akibona ari wenyine akumva agakiza ke kari personnel nibyo ariko akumva agendana n'Imana niwe ariko burya nturi wenyine burya hari abandi bantu bakurebaho bagufasheho ari abari hafi ari abari kure rero ndakwibutsa ngukangura ngo guhagarara kwawe burya guhagaritse benshi kandi gusubira inyuma kwawe gusubiza inyuma benshi ibyo rero iyo ubimenye ibyo ubitahu ibyo ubisobanukiwe urigengesera kandi uritonda kandi uhora usaba Imana ngo Imana igufashe ikubashishe muri uru rugendo rwayo yaguteretsemo burya igihe Imana ikugirira ubunika guhagakiza burya yari guteretse mu muryango w'abizera burya hari abandi bantu muri kumwe baba bari hafi baba bari kure burya igihe wakizwaga washyizwe mu muryango w'abizera deka nungire mvuge ngo kuva uyu munsi ndakwibutsa ko hari abagufasheho hashobora kuba hari abagufasheho mu muryango niba ufite umuryango uri umuntu wubatse tuvuge buryo ushobora kuba ndagira ngo nkwibutse ngo burya guhagarara kwawe niba uri umugabo burya hari aho uhagaritse umudamu wawe niba uri umudamu guhagarara kwawe kugwa kwawe bigira ingaruka nziza cyangwa mbi ko mwashakanye
umugabo n'umugore burya guhagarara kwanyu bigira ikaruka nziza cyangwa bigira ingaruka nziza kuba Imana yabahaye ku rubyaro rwanyu. Gusubira inyuma k'umugabo n'umugore bigusha benshi kandi abo bibanzirizaho nabo mubana. Ariko kuva uyu munsi ijambo ry'Imana ngiye gutangiraho kugira ngo rirusheho gushimangira icyo ndimo ndavuga riradukangurira ngo we kwizirikana wowe wenyine. Ndashimira Imana ku byanditswe byera ku mabaruwa intumwa Pawulo yandikiye Abakorinto ndetse n'Abafilipi. Hari amagambo yagiye agaruka akomeye kandi ari kumfasha kugira ngo nayo nyagufashishe. Mu Bakorinto ba mbere, urwandiko rw'Abakorinto rwa mbere yanditse ibice 10 ku murongo wa 24 ndetse n'Abafilipi ibice 2 ku murongo wa 4, hari ijambo Paul avuga. Aravuga ngo ntihakagire uwizirikana ubwe gusa. Muri ibyo byanditswe byombi, reka mfatemo kimwe cyo mu Bakorinto ba mbere ibice 10 ku murongo waho wa 24, hanyuma nsimbuke nsome no wa 32 kugeza kuri 33. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ijambo ry'Imana ravuga ngo 24, ntiyakagira umuntu wizirikana ubwe ahubwo azirikane na mugenzi we. Burya zirikana mugenzi wawe. Burya guhagarara kwawe, kugwa kwawe, gusubira inyuma kwawe, kugaruka kwawe, burya si wowe wenyine bigira ingaruka zaba nziza cyangwa mbi. Burya na mugenzi wawe, wa wundi musengana, wa wundi wo mu muryango wawe, wa wundi wo mu nshuti zawe, burya kenshi nshuti yanjye ndagira ngo nkubwire ngo hari nabutazi burya bakureberaho, harabutazi burya bakureberaho, harabo mukorana, harabo mwiganye, hari inshuti zawe. Nubwo bashobora kuba uyu munsi batagendera mu nzira nk'izo ugenderamo, nubwo bo bataba bubaha Imana, ariko ndaza kubigarukaho nyuma. Ndashaka kukubwira ngo inshuti yanjye, inshuti y'Imana, burya nta ufashweho n'abantu benshi. Rero ntukizirikane wewe wenyine. Icyo ugiye gukora, ubuzima ugiye gufata, ubuzima ugiye kubaho, zirikana ngo abandi bo Imana idufashe, abandeba, abamfasheho, abo Imana yampaye, ibyo bishobora kugufasha kandi Yesu azakubashisha nubagira iyo mitekerereze mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. 32 aravuga ngo bene data, ntimukabere Abayuda ikigusha cyangwa Abagiriki cyangwa itorero ry'Imana, nkuko nanjye nezeza bose muri byose. Sinishakira icyinyungura bwanjye, keretse icyungura benshi kugira ngo bakizwe Imana ihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana Paulo yandikiye Abakorinto ari naryo natwe riduhugura uyu munsi ngo nimukabere ikigusha Abayuda, nimukabere ikigusha Abagiriki, nimukabere ikigusha cyangwa se itorero ry'Imana. Burya ubuzima mbayeho bushobora kubera ikigusha bagenzi banjye dusengana. Burya ubuzima mbayeho bushobora gusubizamo imbaraga, intege abo dusengana, abo tubana mu murimo w'Imana. Ese burya bishobora ubuzima mbayeho bishobora gutesha agaciro umuryango wanjye? Burya ubuzima mbayeho burya bushobora guhesha icyubahiro uwo twashakanye cyane rwose? Reka kubaho nka nyakamwe, kubaho uri jumanfu. No, burya hari abantu bagufasheho. Waba uri umusore, waba uri umupapa, waba uri umumama, waba uri umuntu utunze, waba uri umuntu ukennye, waba uri umuntu ufite umuryango, waba udafite umuryango,
reka nkubwire ngo burya hari abantu bagukunda, hari abantu bakuba hafi, hari abantu bakureba, hari abutazi, hari abuzi, ariko burya hari abantu bagufasheho ku buryo ejo ushobora kuzumva ubuhamya avuga ngo ndibuka mpura n'Imana, mpura na Kristo. Hari umuntu twari duturanye naramwitegerezaga gusa, yari umuturanyi, hari umuvandimwe wanjye, hari mubyara wanjye najyaga ndeba mu muryango ukuntu ari usenga igihe cyose umuryango twahuye, ne hari umumama nabonye ku rusengero, hari umuntu twakoranaga. Reka nkubwire ngo uri igikoresho cy'Imana ku bandi, reka rero guhinduka igikoresho cy'umwanzi ku bandi mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ndagira ngo dufate ubuzima bwa Petero gato yabutubwigiremo gato gusa, dusome iki cyanditswe kidufashe cyo muri Yohana ibice 21, Yohana ibice 21, hanyuma duhere ku murongo kugira ngo byumvikane murongo wa mbere, hanyuma ngarukire ku wa gatanu mu izina rya Yesu. Umva gatoya, Petero nawe akaba ariwe Petero w'uyu munsi, nanjye nkaba ari Petero w'uyu munsi. Ijambo ry'Imana riravuga kuva kuri bice 21 bya Yohana kuva ku murongo wa mbere, haravuga ngo hanyuma y'ibyo Yesu yongera kwiyereka abigishwa be ku nyanja ya Tiberia. Yiyerekana atya: Simoni Petero na Toma witwaga Didumo na Nataneli w'i Kana y'i Galilaya na bene Zebedayo n'abandi bigishwa babiri bari bari kumwe. Nuko Simoni Petero arababwira ati, murumva ko ryatsina ryose babigishwa bose ba Yesu Kristo bose bari bahari, Imana ishimwe ko bose bavuze amazina yabo. Ubwo Yesu yaramaze gusubira mu ijuru, ubwo Petero ari kumwe na bagenzi be. Petero wigeze kubwirwa ijambo rivuga ngo nkurikira nzaguhindura umurobyi w'abantu. Buretse wumve uyu mwigishwa Yesu yahamagaye ati nkurikira nzaguhindura umwigishwa w'abantu. Umunsi umwe Yesu atagihari, Yesu yarasubiye mu ijuru, Yesu adahari, umva Petero iri jambo rye ku murongo wa gatatu. Nuko Simoni Petero abwira bagenzi be ati ngiye kuroba, nisubiriye kuroba. Byari ugusubira inyuma y'icyo wahamagariwe, byari ukusubira inyuma mu buryo bwo mu mwuka, nsubiye kuroba. Akagahe ibi bihe Petero yagezemo byo gusubira, natwe n'agahe kajya katugeraho, nawe kigeze kukugeraho, nawe kakugeraho, nawe ubu kakugezeho. Ni ibihe umuntu akururwa n'umwanzi mu ntekerezo bikarangira abishyize mu bikorwa, gusubira kugana, kongera gusubira aho Imana yari yarakuvanye, kongera gusubira aho Kristo yakuvanye, kongera gusubirayo. Petero abwira bagenzi be ati nsubiye hehe kuroba, ngiye kuroba. Ariko ngira ngo mu mutima we tuzamubaza nitugera mu ijuru, yari yiyibagije ko ari umwe mu nkingi, ari umwe abandi bareberaho, ari umwe mu bantu bafashweho n'abandi. Petero iki yari yakire, yari yakibagiwe, akibagizwa n'umwanzi yuko burya hari abantu bamufasheho. Desizio yawe iyo ariyo yose, icyemezo cyawe uwo cyose wafata, jya umenya ngo hari abandi kiri bugireho ingaruka nziza cyangwa mbi. Imana igufashe kandi nanjye ifashe. Petero ati ngiye kuroba, buretse uze wumve bagenzi be. Bagenzi be bahamagawe nkawe, bagenzi be babwiwe amagambo akomeye n'umwami Yesu, bagenzi be batigeze bamuhugura. Tariki ibuka icyo Imana yavuganye natwe, ibuka icyo Imana yavuganye nawe. Ntabwo Imana yakubwiye ngo uzasubira kuroba amafi, yakubwiye ko urugendo mugendanye ubu uri tayari kugira ngo ikwambike imbaraga utangire ubu murobyi w'abantu, ubavana mu byaha ubashyira mu gukiranuka ushobojwe n'Imana. Baramubwira bati
abo bagenzi be natwe turajyana nawe natwe turagukurikira natwe turajyana nawe decision yawe burya hari abantu benshi bayikurikira ushobora kububazi ushobora no kubutabazi bashobora kuba bari abantu bari hafi yawe cyangwa se bari kure yawe ariko burya icyemezo cyose ufashe burya kigira ingaruka nziza cyangwa mbi kuri bagenzi bawe Imana igufashe kandi nange ifashe tuzirikane ko burya hari abantu badufasheho Petero ati ngiye kuroba bagenzi be bati turajyana nawe reka wenda niyo nagarukiraho icyo cyashakaga kudufasha kugira ngo dusobanukirwe neza yuko Imana ihori dusaba kwitwararika abandi inyifato yacu attitude yacu uko twitwara burya bigusha bamwe bigubasha kugusha abandi cyangwa se bibasha guhesha umugisha abandi burya hari umuntu ubaho ubuzima bwe nagakiza ke niwe ariko burya nturi wenyine burya Imana kuva iguhaye agakiza burya guhinduye urwandiko rusomwa na bose rero ndagira ngo nkubwire ku bantu babiri gusa bagukurikiye bagufasheho burya bashobora no kuba abantu batarizera abo twita abapagani abantu bataruba batarakira Kristo burya nabo iyo somye Petero wa mbere kabiri 18 niyo mpamvu iryo jambo rigaruka ravuga ngo Petero wa mbere ibice 2:18 ravuga ngo mugire ingeso nziza hagati y'abapagani kubera iki kubera ko Imana itubwira ngo nimugire ingeso nziza hagati y'abapagani nuko umunsi wo kugendererwa kwabo umunsi wo gusurwa n'Imana kwabo reka nkubwire inshuti y'Imana burya kenshi bibuka undi muntu bigeze kubona muri iyo nzira yubaha Imana rero wikwica ivuga butumwa Imana imfashe kandi nayo igufashe ibuka ko iri jambo rihaba ngo mugire ingeso nziza hagati y'abatarizera hagati y'abapagani burya n'abapagani barandeye burya n'abapagani barakureba cyane ndetse ahubwo barakureba cyane umva abandi bantu bakabiri bashobora kuba ari bene data bo mu rusengero babandi bubaha Imana abo twita bene data abo mwahujwe n'amaraso y'umwana w'Imana amaraso ya Yesu Kristo twese tukaba dufite data umwe wo mu ijuru umva icyo Pawulo yandikira Abaroma yababwiye ku bice 14:15 ravuga ngo muri aba bene data nibo nshaka kuvugaho ngo niba mwene so aterwa gahinda n'ibyurya ubwo ibyurya ubisimbuze niba mwene so aterwa gahinda n'ibyo ukora n'ibyurya Paul hano yakoresheje ku ijambo we yavuga ku byurya ariko gihe hano naryaguye ndavuga ngo n'ibyo ukora n'ubu kigendera mu rukundo uwo Kristo yapfiriye nuka murimbuze ibyo kurya byawe nuka murimbuze ibikorwa byawe ibyo ukora icyiza cyawe cye gusebyjwa kuko ubwami bw'Imana atari ukurya no kunywa ahubwo ari ubwo gukiranuka n'amahoro no kwishimira mu mwuka wera ukorera Kristo atyo abanezeza Imana kandi ashimwa n'abantu Imana ihabwa icyubahiro nuko rero dukurikiza ibihesha amahoro n'ibyo gukomezanya hagati yacu nka bene data 20 ntimugasenye umurimo w'Imana kubwo ibyo murya cyangwa se kubyo mukora byose ariko urya ibisitaza abandi cyangwa se ukora ibisitaza abandi azabona ishyano ibyiza ni uko utarya inyama cyangwa se utanywa vino ibyiza ni uko utakora biriya byose cyangwa kudakora ikindi kintu cyose cyasitaza mwene so kikamugusha cyangwa kikamuca intege mbese ufite kwizera niyo narekeraho ngawo reka nsubiremo 21 gusa ibyiza ni uko utarya inyama
cyangwa kutanywa vino cyangwa kudakora ikindi cyose cyasitaza mwene so kikamugusha cyangwa kikamuca intege. Imana igufashe kandi nanjye fashe. Ndongera kukwibutsa ngo hari abagufasheho bakureba. Paul anavuga ku byerekeranye yaba ari cyo kurya yaba ari cyo kunywa nabyo ubwabyo bijya bigusha bene data. Burya ikintu cyose uzingo iki cyabangamira abera cyagusha bene data. Reka iki kintu nkireke ku bwa bene data, shuti yanjye, shuti y'Imana. Umwami Yesu amfashe nawe agufashe. Nakwibutsaga umwuka wera yongera kwibutse ngo burya hari abantu benshi bagufasheho, burya hari abantu benshi bakureberaho, burya hari abantu benshi bagufasheho. Kugaruka kwawe bigarura benshi. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu ndagushimiye. Kugaruka kwanjye mu nzira yawe, kugaruka kwanjye nkagendana nawe nkakuba. Mwami wanyigishije kandi wigishije bene data ngo bigarura benshi bisubiza mu nzira benshi. Kandi mwami kugwa kwanjye bigusha benshi. Ariko mwami wavuze ngo ubwo buzima butuma busitaza abanshi abandi bugusha abandi. Mwami yuko ibyo byambera ishyano ndagusabye ngo ufashe mu izina ry'umwami wanjye. Kandi ufashe uyu mama, ufashe uyu papa, ufashe uyu musore, ufashe uyu mukobwa bumvise iri jambo, kugira ngo mwami kuva uyu munsi ntiyakomeze kwibona we agire ngo niwe, agire ngo niwe wicumuye wenyine. Oya, acumuye ku Mana kandi acumuye no ku bantu. Unshoboze umbashishe kugira ngo mwami nkugarukire wese, ufashe uyu mwene data kugarukire wese, kuko mwami kugaruka kwe bizagarura benshi. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo dusenze dushima. Amen. Imana ibagire neza mu izina rya Yesu. Amen.